Kera habayeho umugabo akitwa Magorwa. Yari atunze inka, intama n'ihene. Umunsi umwe yahura inka ze araziragira. Igihe cy'igicamunsi kigeze, intare iraza iti: "Yewe wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Magorwa ati: "Ni izanjye." Intare iti: "Uranzi se?" Magorwa ati: "Sinkuzi." Intare: "Tuzi ko abantu muri inkozi z'ibibi. Uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mucanye igishyito ngo intare irabatera, none ngo ntunzi?" Magorwa arumirwa, ubwoba buramutaha, areba hirya no hino, aremera ahebera urwaje. Intare iti: "Umva wa mugabo we, ndareba wahutswe. Hitamo gupfa cyangwa kuzajya umpa itungo igihe ndishakiye." Magorwa ati: "Nemeye kujya nguha itungo ushaka." Intare irongera iti: "Umenye kandi ko nugira uwo ubibwira nzakwica." Intare ifata ikimasa irakijyana, Magorwa nawe acyura izindi. Ageze imuhira, umugore aramubaza ati: "Cya kimasa kirihe?" Umugabo ati: "Cyazimiye, ntagishatse ndakibura." Nyamugore ati: "Cyazimiriye mu zindi nka, niba hari abo mwaragiranye uyu munsi, ubwo kizaboneka ejo." Umugabo ati: "Ibyo byihorere, ni ibyanjye." Umugore ati: "Nta mpaka tujya nibarizaga." Ya ntare nayo ibigira akamenyero, aho ishakiye ikajya itwara imwe muri za nka. Umugore wa Magorwa bimubera urujijo, kuko atamenyaga aho izo nka zizimirira, kandi yabaza umugabo we igisubizo kikaba ko inka yazimiye. Magorwa abura uko yabigenza, kandi inka zari zigiye kumushiraho, yibera umunyabyago, araharirwa, aranyukirwa. Bukeye Magorwa ahura na Bakame. Bakame iti: "Ariko wa mugabo we, ko umaze iminsi warasuherewe, ni ukubera iki?" Magorwa atekereza Bakame uko byagenze. Bakame iti: "Uwagukiza iyo ntare wazamuhemba iki?" Magorwa ati: "Icyo ushaka cyose." Bakame iti: "Uzajye undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, kandi uzandinde imbwa zawe." Magorwa ati: "Ibyo nabyo ndabikwemereye." Bakame iti: "Maze uzabohe umugozi ukomeye, ufate intorezo yawe ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba, uzasanga intare yaguteze. Izakubaza impamvu udaheruka kuragira aho ishobora kwifatira inka yayo nk'uko mwabivuganye. Nzaba ndahirengeye, ibibazo nzakubaza uzajye ubisubiza, kandi ntuzagire ubwoba ngo umvuge mu izina." Magorwa abigenza nk'uko Bakame yabimubwiye, afata umugozi n'intorezo aragenda. Intare imubonye irishima cyane iti: "Ikaze mboga zizanye. Ubu se kandi urankizwa n'iki ko wishe amasezerano?" Igihe Magorwa ataragira icyo asubiza, Bakame irihangaza iti: "Mbe Magorwa we, urajya he?" Magorwa ati: "Ndajya kwasa inkwi zo gucana." Intare iti: "Uwo ninde uguhamagara wa mugabo we?" Magorwa ati: "Ni umuhigi nyamuhigi uhiga inyamaswa z'inkazi." Intare ibyumvise igira ubwoba iraryama. Bakame irongera iti: "Mbe Magorwa we, nta ntare wigize ubona cyangwa wumva yivuga?" Intare iti: "Ivuga ko ntayo wabonye nta n'iyo wumvise." Magorwa ati: "Ntayo, ntayo." Bakame iti: "Mbe Magorwa we, icyo kiryamye imbere yawe ni iki?" Intare iti: "Ivuga ko ari igishyitsi cy'igiti." Magorwa ati: "Ni igishyitsi cy'igiti." Bakame iti: "Hari igishyitsi kigira amaboko, amaguru, umunwa ndetse n'amatwi?" Intare iti: "Ivuga ko ari igiti barimburanye n'imizi yacyo." Magorwa ati: "Ni igiti baranduranye n'imizi." Bakame iti: "Niko se Magorwa we, ko wambwiye ko ujya kwasa inkwi zo gucana, wahereye kuri izo?" Intare iti: "Vuga ko iki gishyitsi gifite ibishami byinshi utabona uko ugitwara." Magorwa ati: "Iziki sinabona uko nzitwara." Bakame iti: "Magorwa we, bwira niba byakunaniye nze nkufashe." Intare irakangarana iti: "Vuga ko bitakunaniye." Magorwa ati: "Wikirirwa uza, ndabyifasha." Bakame iti: "Ariko ko nduzi ufite umugozi wahambiye hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare, none waza guhura n'intare byagenda bite? Niba kandi byakunaniye umbwire nze nkufashe." Intare iti: "Mubuze ye kuza hano." Magorwa ati: "Guma aho ndabyishoborera." Intare iti: "Mpambira vuba." Magorwa afata wa mugozi mu ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame iti: "Ariko Magorwa, urakora nk'abana. Uhambira igishyitsi nk'icyo ashyiraho umwete kandi agakomeza kugira ngo bidahambuka. Niba kandi byakunaniye umbwire nze mbikore." Intare iti: "Mpambira cyane nk'uko uriya mugabo abyifuza." Magorwa ahambira ya ntare, arayidanangira ku buryo itashobora kwinyagambura. Bakame iti: "Warangije?" Magorwa iti: "Narangije." Bakame iti: "Magorwa we, iyo umuntu amaze guhambira igishyitsi nk'icyo, afata intorezo agakubita akacyahuranya kugira ngo arebe ko imigozi yahambiriye ikomeye koko. Nakubwira iki rero?" Magorwa afata intorezo no mu gahanga k'intare ngo po, arongera ngo po, abigira gatatu. Intare arayica, ayikira atyo. Bakame iraza iti: "Magorwa rero, nkijije umwanzi, ahasigaye ni ukwibuka bya bihembo byanjye." Magorwa ati: "Narabikwemereye, n'ubu ndabikwemereye." Magorwa ageze iwe, atekerereza umugore we uko byagenze, amubwira ko amahirwe ye ayakesha Bakame. Bukeye Bakame ijya kwa Magorwa, ayiha ibihembo byayo, itaha inezerewe iti: "Ubundi rwose ineza ikwiye kujya yiturwa indi. Uhawe igisaruhande ntiyiture ikinono cyangwa se amagufwa. Si njye wahera hahera umugani." Rwabugira ati: "Mbe Rwanyonga, koko nawe ubaye umugabo bigeze." Murakoze cyane, bakunzi b'amateka gakondo, mwe tuba twabanye. Mbasaba kandi ko utarakora subscribe yakora subscribe, share, like na comment, kugira ngo tumenye nimba ibyo tubakorera mubyakira neza. Murakoze cyane. Nubona ndayimaze, umenye ko ndi umwana koko. Rwabugira ati: "Rwanyonga, nukukurebera inzoga y'abana, nguhaye inzoga y'abagabo ntiwayimara." Rwanyonga ati: "Rwabugira, ntukansuzugura akageni kangana gatyo."